ingabo za M23 zirimo kwicuza bikomeye cyane ngo ku gitekerezo zagize zo kwataka Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yewe ngo bakanutse urupfu rukomeye cyane bamwe mu baturage b'Abanyekongo bakabigenderamo. Muri ibyo bakomeje kumvikanaho nuko iherezo ku buzima bwabo ririmo kugenda ryegereza. Abaturage b'Abanyekongo bo icyo bashaka ni amahoro muri ibi bice bitandukanye M23 yagiye ifata, yewe bikavuga neza ko byacarenjinze bikomeye cyane igisirikare cya FARDC. Muri ibyo bikorwa biremereye cyane birimo kumvikana i Kinshasa ko bishobora gutangizwa, ibyo byose bikomeje gutigisa isi yose mu buryo bukomeye. Nyuma yuko hagaragaye misile nshya ngo zo ku mirongo imbere ku rugamba bigomba kuba zigaba ibitero bikomeye cyane ku basirikare ba M23, nyuma yo kugaragaza kwihisha mu myobo ndetse n'ikizwi indake n'imvumo, imisile ngo bakubita hasi ngo ubundi nayo igacengera neza neza mu butaka ngikabutigisa yangise igaturika. Ibyo byose bisobanuye iki? Makuru y'ingenzi akomeje kutugeraho narwo turi buze kubasangiza ku mirongo imbere ku rugamba, turaje tuyasesengura akantu ku kandi. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, mu kwicuza gukomeye cyane kw'ingabo za M23, yewe ngo zari zizi neza ko ngibigendanye n'amasezerano i Rwanda aricyo ari bufashe, yewe ngo bakabona agahenge ngo FARDC ngo yabakozemo akazi kugeza ku rwego rwa nyuma, kugeza abo ubwabo nabo ubwabo ngo barimo kwicuza mu buryo bukomeye, yewe ngo kumara imyaka enye ngo ushore imirongo imbere ku rugamba amafaranga ndetse ngo n'ikiswe ibyo kurya ngo byatangiye kubura ku ruhande rwa M23, bikagaragara barimo kugenda babongamira uburenganzira bw'abaturage b'Abanyekongo bita neza ko barwanira, ariko nabo bakakoresha ikintu kiswe ikimenyane ndetse ngo bafite ibyo barimo kugenderaho bikomeye. Ibyo byose bikomeje kumvikana natwe turaje tubigarukeho. Si ibyo gusa ariko nonone ku rundi ruhande, ni update zigezweho ku mirongo imbere ku rugamba ndetse ngo ni ijoro ryari ribi cyane ku ruhande rwa M23. Iby'ingenzi byose byagaragaye muri raporo y'ingenzi yageze mu gisirikare na etamajoro y'igisirikare cya FARDC, ibyo byose turaje tubirebere hamwe mu nkuru zikomeye zikubiye hamwe mu mutekano politiki na diplomasi. Mwese muze aho muherereye hose, mukande like, subscribe, ni munsi gato iyo buto itukura, ubundi tujye tubana mu nkuru zigezweho umunsi ku munsi. Nibyo koko M23 yakojeje agati mu nozi ngo nizo nozi zirangije zitangira kubatondagira mu buryo batazi neza, ndetse ngo bo bibeshe nabiko ngo bazakomeza bakagenzura ngo duce bagiye bafata muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakagomeza bagasahurira mu nzuru nk'uko bibazwiho mu bigendanye no kugurisha amabuye y'agaciro byumvikana mu bihugu bitandukanye bifatanya n'uyu mutwe M23. Muri ibyo bikorwa bikongera kumvikanisha ikintu cyiswe intambara nshya yakomeje kwitegurwa mu banga rikomeye cyane n'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse kugira ubone neza umujinya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ifite ku bigendanye no gufasha ushaka kurwanya ubutegetsi bw'u Rwanda. Ibyo byose baramubimufasha na n'iby'imikino, yewe ngo urugero rurashoboka cyane ndetse ngo ruranagaragara ku mujinya murandura nzuzi bafitiye ubutegetsi bw'u Rwanda mu gufatanya na FDLR mu kubaha imyitozo ya gisirikare igezweho ndetse n'ibikoresho by'ingenzi ku mirongo imbere ku rugamba. Barabizi neza ko uyu mutwe FARDC unuha imbaraga aba FDLR benshi, ndetse bikavugwa neza ko ariho n'abagiye batorezwa mu bihugu bikomeye birimo bya bindi birenze bifite amapeti yo hejuru, bakaza mu zina rya SADC, bakaza muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yewe ngo biteguye ikintu cyiswe intambara bise rutura mu kwihorera mu bitero bagabye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'uko raporo umunsi ku munsi igenda ibigaragaza. Ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo urumva ko bwabyegereje umutima nta mikino ngo bafitanye n'igisirikare cya RDF, ndetse nk'isaha ku isaha ngo akadomo kamwe gusa niko gasigaye, ubundi ngo bagahita bamena ubutegetsi bwa Kigali bagashiraho ingoma nshya. Ibyo byose bikumvikana mu zindi ngingo zikomeye cyane
Kinshasa baganiraho umunsi ku munsi. Ariko nanone ngo agahenge M23 yari yatekereje ko ariko kazatuma bakomeza kugenda bongera abasirikare muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo bikaza kuvumburwa n'ubutasi bwa FARDC. Nk'ibintu byo byaba byatumye neza neza uzanozi zitangira kubatondagirana n'iby'imikino ngaha bagatangira bakabagabaho ibitero ku birindiro byabo kandi ngo bari bizeye umutekano mu gihe bitumvikana neza. Ibikorwa bitandukanye byabereye muri teritwari zitandukanye ku tegeko ryavuye muri perezidanse y'igihugu cya Felix Antoine Tshisekedi no muri za Axe aho batatse ibintu biza guhindura isura ndetse ngo ukabona ko aba M23 ku ruhande rumwe barababaje kuko ibi byo bitero bikomeje kugenda bibarundura hano muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo bakavuga ko ari irimbukiro rya abahanga baravuga bati na keza k'intambara kuko na usangira n'udakoramo yewe hari noneho urwana adafite icyahomba we niwo ukwemeza kurusha nka Repubulika Demokarasi ya Kongo bavuga ko nta kintu irimo guhomba ndetse ngo nta n'ikintu irimo kwirukanzwa nacyo kubigendanye n'umirongo y'imbere ku rugamba ku buryo byatigisa ngo ubutegetsi bwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi ngo hagacika igikuba nk'uko bamwe babitekereza ku bigendanye n'ibirimo kuba umurasizuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Muri ibyo byose ngo ni kimwe gusa M23 ngo ikicuza impamvu yaje muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo yewe ibyaha byose ngo bikabarangiriraho ku rwego rwa nyuma mu ntambara bise rukokoma yayindi yo ku rwego rwo hejuru yewe ngabarimo kwivuga ngo imirwe ngo ifatanya na Felix Antoine Tshisekedi ngo nage gishobotse ndetse ngo yagaragaje urwego ruri hasi ku bigendanye no kwataka ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ese mwamenye neza ko ibyo ari ibigendanye no guhuma igitambaro bamwe mu banyekongo batuye muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo mwaba muzi operasiyo zikomeye cyane zagiye zigirwa ibanga zagiye zikorwa n'abasirikare kandi ngo zikaba successful nani by'imikino. Ingabo za SADC ku bwinshi bwazo mwamenye neza ko zitari zagaba ibitero byihariye kandi by'ingenzi bikomeye cyane kuri M23 ngicyo naricyo gihangayikishije cyane ngo ni ukutera neza neza ikibitera muri ubu butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo mu gukemura ibibazo bya nyabyo ku buryo burambuye. Ibyo byose ngo bikasunikira Repubulika Demokarasi ya Kongo gufata aba FDLR bari mu butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo bakabazana mu gihugu cy'u Rwanda ubundi intambara ngo bagasa nk'aho bacerarejinze RDF ubundi ibyo byose ngo bizahita bisobanuka na n'iby'imikino mu gihe ngo ubutegetsi bwafatwa na FDLR i Kigali ibyo byose ngo bizahita birangira kumvikana kwa M23 bizahita birangiriraho ngo na by'imikino byose byongeye kumvikana mu busesenguzi barimo gusesengura akantu ku kandi na guca ku ruhande bagaragaza amakuru y'idonede kandi y'ingenzi akomeje kugenda ategesa noneho aba M23. Muri iyo myiteguro harimo amayeri mashya ku bigendanye no kwataka umwanzi ndetse hakabamo n'ibikoresho rutura bikomeje kugira Kinshasa ariko nanone bitari byikoze ibicu ndetse ngo bize no ku mirongo y'imbere ku rugamba bihangane n'umutwe M23. Oya, ibyo byose ngo ni mu rwego rwo kwemeza neza igihugu cy'u Rwanda ndetse ngo byateguwe mu buryo bukomeye. Iki ni ikimenyetso cyo ku rwego rwa nyuma ndetse kigaragaza neza ko intambara izaba iri rutura kandi itoroshye ku bigendanye no ku mirongo y'imbere ku rugamba ngo hazacu wambaye nk'uko ubutegetsi bwa Felix Antoine Tshisekedi bubitangaza umunsi ku munsi nk'uko yabitangaje mu bikorwa byo kwiyamamaza kazatera Kigali ari Kinshasa. Ibyo ntabwo bizaba bihagije gahubwo Kinshasa ugomba kugenzura neza neza buri kintu kizaba kiri i Kigali byaba na ngombwa bakahongera mu ntara Repubulika Demokarasi ya Kongo itunze. Ibyo byose yongeye kumvikanisha ikindi kintu gikomeye cyane ku basesenguzi bavuga neza ko aba M23 bagomba kwitonda mu buryo bukomeye
yewe nk'ibintu bigiye kubakorerwa byo n'ibindi bindi ndetse ngo n'ibirimo kubakorerwa byo munagahumunwa ku rwego rwa nyuma yise Beyond Understanding byateye agahinda gakomeye ndetse n'inimba ku barwana ku ruhande rwa M23 muri update zikomeje kugenda zigaragara ku mirongo imbere ku rugamba mu bice bitandukanye byabereyemo imirwano kuva ku munsi w'ejo mu rukerera kugeza no muri aya masaha yo mu gitondo aho ibintu bitari byoroshye yari imiriro gusa turaza kwerekeza aho bita Karenga kwerekeza aho bita Busayo muri Axe ya Rubero ndetse tugutembereze no mu bindi bice biri kuvugwamo imirwano ikomeye yewe ingabo za FARDC zashinze ukw'inyuma zikomeje guhabya byeruye umutwe M23 uyu mutwe wa M23 ukavuga ko ubangamiwe nyuma y'uko ngo batari gukurikiza amasezerano y'ibigendanye n'ibyo bumvikanye i Rwanda ibyo byose byongeye kubatigisa byeruye byongeye kumvikanisha indi ntambara yiteguye mu banga rikomeye iby'intambara guhagarara kwa ingabo za M23 zitavuye mu butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ibyo ni ukubyibagirwa nta mikino ngo bafitanye nabo si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande turaza tukugezaho ikintu cyiswe amakuru y'ingenzi ndetse yagizwe ibanga ndetse ngo mu bigaragara nuko indege zigezweho zibigendanye no kurosa mu myobo y'ibirometero aha yageze muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ibi bibaye nyuma y'uko amakuru y'ingenzi yagaragaje neza ko abasirikare ba M23 abenshi bihisha mu myobo yewe bikavuga ko haje ubwoko bw'indege burasa mu birometero ndetse bukagamanza bagaragaza neza aho umwanzi aherereye mu myobo naho ngo bagiye kuza babashakayo unabyimikino noneho ngo ibintu byahindutse byose biri mu mutekano politiki na diplomasi niho bikubiye mwese muze duhurira hamwe kuri iyi page mwongere mukane subscribe like tujye tubana mu nkuru zigezweho umunsi ku munsi abacenshuro ba Wagner Group guturuka mu gihugu cy'u Burusiya batangaje amagambo akomeye cyane ku bigendanye n'ibikomeje kuba ku basirikare ba M23 makuru y'ibanga akomeje kumvikana ndetse na operasiyo z'ingenzi imurwe wakoze inyuma ya operasiyo bagejeje mu gisirikare cya Eta Major y'igisirikare cya FARDC berekana neza ibyo bagezeho mu rukerera rwo kuwa 26 ahagana mu kabwibwi neza neza nibwo hakorwaga operasiyo karabutaka yewe no kugerageza indege nshya ku mirongo imbere ku rugamba bwa mbere bw'iri muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo muri ibyo bitero byabereye i Karenga aho neza neza niho ngo aba M23 bahuriye n'uruva gusenya mu kwikoza ibicu ndetse ngiri silent ndetse ngo ikanakurura amakuru y'ingenzi ku bigendanye n'abo barwanyi ba M23 bakamenya neza ko ngo baherereye mu ndake mu kiswe ubuvumo ngo n'imyobo yacukuwe n'aba M23 ibyo byose ngo bakabikora mu rwego rwo kwisha umugingo watorohewe muri ibikorwa byose by'intambara iyi ndege yikojeje ibicu nkibanagamo udusasu neza neza ngo ni muri target ngaho muri iyo myobo ngo ubundi ibyo bisasu biraturika ngo abagendaga bacukura imyobo itambitse ngo yaturika bagashuha cyane bose bakava mu myobo yewe bakabakiriza urusasu n'iby'imikino ibyo byose ni ibikorwa bikomeje kugenda bitigisa byeruye ingabo za M23 bagavuga neza ko bavumbuwe ku bigendanye na tekinike ngo bakoreshe muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo yo kwihisha mu myobo ibyo byose ngo umuti wabyo wabonetse ndetse ngo ni igisubizo cyiza cyongeye kugera muri Eta Major y'igisirikare cya FARDC bongera gutumizaho izindi ndege nyinshi ndetse ngo n'izindi zari ziri mu bubiko ngo bagiye kuza bazikoze ibicu ngo babanage mu tuntu muraza kumva nk'imiborogo kuri abo ruhande rwa M23 yewe ngo iki nicyo gisubizo cyiza cyane noneho ngo kirimo kugenda kigaragaza neza ko bari buze gutsindira intambara bakirukana uyu mutwe M23 muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo byabona ngombwa bakabarimburira muri ubutaka si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande reka twerekeze
muri agise ya Rubero. Ingabo za leta ya Kongo ndetse na FDLR batatse ibirindiro bya M23 mu buryo bukomeye cyane mu ntambara ikomeye yari umuriro ndetse yaje kumara amasaha agera kuri 7 hacyumvikana amasasu bari gusharinga ku mutwe M23 nakujenjeka isaha ku yindi umunota ku munota hari kuripura gukomeye cyane abo barwanyi ba M23 bivuga neza ko ngabagera 84 bose bahise basiguzima ariko gakajuritezo zabonetse ku 20 ku rugamba ni nyinshi cyane ndetse ngo amarira ni menshi n'imiborogo FDC bivuga neza ko ya divantsinze igi nyuma gatoya ariko nanone kuri uyo 27 ukwezi kwa 8 mu rukerera bongeye bagaba ibindi bitero biremereye cyane n'ubundi ku mutwe M23 abasize ubuzima zibaratangazwa ndetse n'abakomeretse muri ibyo bitero ariko nanone ngo aka gace kagomba kwigarurizwa n'ingabo za FDC ginego bona M23 bashaka ko arenga muri ibyo bice bivuga neza ko ahose hagoswe n'ingabo za FDC mu buryo bw'ibanga rikomeye bose ngo bagomba kubicirayo n'aby'imikino yewe ngo ufite ubwenge ngo nturu kugenda agahindura imyambaro neza imbunda akayita hasi ubundi akambara nk'umuturage usanzwe ariko nawe yagira umwaku nka gahita yacakirwa n'igisirikare cya FDC cyariye karungu mu buryo bukomeye cyane ku buryo birimo gutera ubwoba bamwe mu baturage bari no muri ibyo bice mu mikino bafitanye n'umutwe M23 si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande reka twerekeze muri Rusayo bivugwa neza ko naho habaye intambara bise Rukokoma intambara yiswe Springbok Infiltration muri operasiyo zigezweho hano muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Congo zose ngo zikomeje kugenda zibasaga isesefuri mu buryo bukomeye abarenga 104 bivugwa neza ko basize ubuzima muri bitero karabutaka ingabo za FDC zagabye ku gisirikare cya M23 birumvikana neza ko ngo byose birimo gukorwa mu mpamvu zikomeye mu guca gasumburutso k'umutwe M23 imaze iminsi iteza Abanyekongo ndetse ngo ikongera igateza urupfu bamwe mu baturage b'Abanyekongo byose mu kwereka neza Abanyekongo ko FDC ngishoboye kandi nginashobotse ku 20 ku rugamba ngo sigira igomba gukubita M23 igasubira inyuma muri ibyo bikorwa byatangiye gukorwa kandi bisa nk'aho ibirindiro byose bya M23 birimo kwatakwaho mu buryo butunguranye aho muri Rusayo hongeye kugaragara ikintu cyiswe imbunda rutura yewe itaramenyekana izina ryayo yasharingaga ibibombe iri mu birometero ndetse ngo bayobewe neza aho iherereye ariko ngo abasirikare bari bahegereye ba FDC ngo nibo bagiye neza gutanga icyiswe signal ubundi ngo barasa ku gisirikare cya M23 muri ibyo birindiro byabo aho hantu bitira ngo bafashe ubundi ngo iyo signal ikiboneka basa nk'aho basubiye inyuma M23 igira ngo ni bya bindi FDC ngo irimo kwikoza ku 20 ku rugamba birimo ibyo gusubira inyuma yewe kubaza ngo birukanga cyunoma amaguru M23 ngo ariko nanone ngo si yabimenye ngo yakomeje igira ngo mu FDC ngirahunze yewe itangira guselebura intsinzi ariko nanone nyuma y'isaha itarenzeho n'umunota ngo bumvishije ikintu cyiswe n'igiturika muri ibyo bice bivugwa ko ngari ingabo za FDC zahise zibanagamo igikompora karabutaka za mbunda ngo zirasa mu birometero 2000 yaba ariyo ngo yarashe muri aka gace neza muri tageti urwego mu 23 utangira kuririmba urw'ubonye ndetse ngo batakariza abasirikare nanubu bataramenyekana ariko imbone yacu ikatubwira neza ko amakuru agera muri eta majoro y'igisirikare batangaje arababarirwa muri 250
yewe abandi bakavuga ko ari 84, ibyo byose bikomeje kurujije mu buryo bukomeye cyane, kuko icyo gisasu ngo cyaturikiye neza neza mu birindiro bya M23, ndetse ngo cyahise cyashumika umuriro mu buryo butunguranye cyane. Si ibyo gusa ariko, nanone ku rundi ruhande haravugwa